ikaze mwese mukurikiye channel ya 5 minutes of football nk'uko nabibabwiye ni channel izajya icishaho amakuru y'umukinnyi cyangwa se ikipe muri rusange mu minota mikeya itarenze iminota 5 cyangwa se irenga umunota umwe. Kuri uyu munsi tukaba tugiye kuganira kuri transfer y'umukinnyi nimero 9 watakira ikipe ya Tottenham Hotspur ugifite umwaka w'amasezerano umwe mu ikipe ya Tottenham Hotspur. Uyu ni umukinnyi uri kwifuzwa n'amakipe atandukanye kuva aho mercato yatangiye cyangwa se transfer market yatangiriye. Ni umukinnyi watangiye tubona ko yifuzwa n'ikipe ya Real Madrid nyuma y'uko yari imaze kubibona ko igiye gutakaza Karim Benzema, ariko ibintu bisa kwanga kubera ko Perez yahisemo kubaka long term project azana Jude Bellingham amwishyuraho miliyoni 100. Aravuga ati ntabwo bishoboka ko nakongera guspendinga izindi miliyoni 100 ku mukinnyi nka Harry Kane ufite imyaka 30 udafite byibuze sezero 6 cyangwa se 5 azatera ku rwego ruri hejuru, kandi yari yiteguye ko azaza kubona Mbappe muri iyi mpeshyi cyangwa se izakurikiraho akamubona ku mafaranga make akazakina iyo nimero 9 Harry Kane ari gukina. We akaba Mbappe anafite n'izindi sezo zigera no mu 10 azakina ari hejuru kandi acuruza cyane kurusha na Harry Kane. Ibyo byaje kurangira gutyo ibyo na Real Madrid ubona ko bazanye nimero 9 wundi uje guhagarara mu gihe Mbappe ataraza cyangwa se undi mwataka Joseru. Ibyo bya Real Madrid bisa kurangira gutyo. Tuza kubona izindi nkuru zimujyana muri Manchester United, ariko Daniel Levy we aravuga ati ngewe sinzagurisha hagati y'amakipe duhanganye igikombe, ati nawe ndi kuyahereza imbaraga ngende kwisenya, ati sinzagurisha mu Bwongereza ninagurisha Harry Kane. Manchester United iza kuzamo gutyo kubera ko yari yarasoje ishize ifite yizigamye ibitego 8 byonyine. Urumva ko atari ibitego ikipe nka Manchester United yakabaye kuba yizigamye, yari ifite nimero 9 bari barazanye wo kuba ari asimbe Ronaldo Weghorst, ariko ntiyaje kuba succeedinga. Baza kuzana Anthony Martial hagati muri sezo, ariko aza kuvunika arongera arafunika. Ibona ko Manchester United nyine nayo yari ikeneye nimero 9, ariko Daniel Levy nko nemaze kubibabwira yavuze ati sinzagurisha hano mu Bwongereza. Ubwo Paris Saint-Germain nayo iza kuzamo. Paris Saint-Germain ibona ko nayo bari kuyirushya, bari kwisaba miliyoni 100, kandi nayo ifite ibibazo bya financial fair play. Iravuga ati iyi deal natwe situza kuba tuyijyamo kuko dufite ibibazo bya financial fair play, kandi dufite abandi bakinnyi dushobora kuba twakinjiza bagakina iyo role ya nimero 9 mu gihe gito batadusabye amafaranga menshi, kandi bakazakina igihe kirekire ujyanyije n'icyo Harry Kane yakina. Ubwo niho ikipe ya Bayern Munich yaje kwinjiramo muri deal ya Paris ya Harry Kane. Iravuga ati twe dufite amafaranga miliyoni 80 tugiye kubahereza aka kanya, mugahita muduhereza Harry Kane kuko natwe turi ikipe yatakaje Lewandowski tumusimbuza no mu Cameroon, ariko aza kuba agaragaza ko nawe adashoboye kuba yaheka ikipe nka Bayern Munich. Ubona ko Bayern nayo ifite ibibazo nyine bya nimero 9 kuko Choupo-Moting atari umukinnyi wakizeruza kugutwara sezo yose ari nka nimero 9 wa Paris Saint-Germain wa Bayern Munich. Ibintu nabyo biza kuba bigenda gutyo. Ubwo ikipe ya Tottenham iremera ifungura ibiganiro na ikipe ya Bayern. Abayobozi ba Bayern bava mu Budage bagenda mu Bwongereza bazana miliyoni 80 ari nkayo bid ya mbere batanze. Bayern Munich itanga miliyoni 80. Tottenham Hotspur irazanga, iravuga ati ntabwo tuzemera, mwongere handi bibe miliyoni 100 ndetse n'amadons arimo. Bayern Munich iravuga ati twe dufite miliyoni 80. Bavuga ati mugende muzagaruke muzanye indi bid. Nibwo haje kumvikanamo undi mukire muri Tottenham Hotspur abwira Daniel Levy ati gurisha uyu mukinnyi Harry Kane, nimba yanze kongera amasezerano mugurishe kuko ntabwo twakitesha izi miliyoni zingana gutya bari kuduhereza ku mukinnyi w'imyaka 30 udafite izindi sezo nyinshi nziza zimuri imbere. Isaha n'isaha agaciro ke kagabanyuka.
ubwo Daniel Levy yongera afungura ibiganiro. Tottenham ikipe ya Bayern Munich ihereza miliyoni 86. Tottenham irazanga nanone kugeza ubu ngubu. Tottenham yarazanze ejo mu ijoro ryo kuwa mbere yarayizanze kabisa miliyoni 86. Tottenham ikavuga ati mwe muzane miliyoni 85 guteranyaho, muzane miliyoni 90 guteranyaho inyongera zizagenda zitangwa hakurikije ibyo Harry Kane azageramo bikuzura miliyoni 100. Tottenham irabyanga, ariko ubu ngubu Harry Kane we yavuze ati njyewe sezo nitangira ku munsi wo kuwa gatanu ku itariki 11 sinzagenda, nzaguma, kuko byaba ari ukutuma nta equilibre, nkabura aho njya, simenya aho ntangirira sezo, simenya uko ibintu bimeze. Sezo nitangira ntaragenda ntaho nzajya. Igisigaje kureba ni ukumenya se ati iyo Bayern Munich iremera kuzuza miliyoni 100 nk'uko zisabwa, ese uno mukire Daniel Levy aremera gutanga Harry Kane kuri izo miliyoni. Ariko Harry Kane we yatanze deadline ko shampiyona nitangira atazagenda, ahubwo ashobora kuzarangiza umwaka w'amasezerano asigaje. N'ibyo ngibyo kuri transfer ya